Harivyi mani duteganyirije. Oh hallelujah. Ariko iyo wamukuya kuyu kamubyinira ukamutambira ugakurameshe kugapfuka mukamuhamagara. Muri ubwo busabane ahita gupangira n'ibitari biri muri gahu. N'ibitari biri muri gahunda bitabizamo. Bitabizamo. Nari ngiye kubaha ubuhamya ariko reka mbe mburetse. Biyita mubwire ukuntu umuntu ayikuyakuya ibitari biri muri gahunda bikahita biza. Muri rya jambo rivuga ngo biremwe nona. Kankubwire umuntu wigeze agirana ubusabane data wa twese akahita atuma data akora ibyo atari yateganyije. Umugabo witwa Mose dumviza inkuru nazi baganirijeho kuva 33 ngo yaganiriye n'Imana barasabana. Bamaze gusabana Imana itimubwira gahunda ifite. Ndavuga ati gahunda nano ufite ntago ari imikino, sinzongera kugendana namwe ko muri ubwoko butagonda ijosi. Nkomeje kugendana namwe nabavunira muri ubu butayu. Ariko nzabatwara mbagezeyo nari hagati muri mwe, kuko ndi Imana itabesha. Nzabajyana ngende mbagezeyo, ariko nari hagati muri mwe, nzabatwara mbagezeyo. Mose ahita azamura urutoki ku murongo wa 17. Ariko haleluya haleluya, abwira Imana ngo ubundi Bibiliya yanditse rezime ntago ikiganiro cyose kiba kirimo. Arayibwira ngo Mana hari ijambo wavuze ndaryiyumvira, ngo nakugireho umugisha nkumenye izina nawe uramenye. None nyemerera nkubaze, nutagendana natwe tuzaba dutaniye he n'andi mahanga adafite Imana rurema hagati muri Imana yita ibitekerezaho. Avuga ati iyo ngingo irafatika, iyita ibwira Mose ngo mbarata mwana wanjye Mose 14 uhereye umunsi wa none. Nari nasinye ko ntongera kugendana namwe, ariko nero ndatangira ngendane namwe. Sino kugendana namwe gusa, ndagenda mbaruhura. Mu yandi magambo, mwebwe murafata horoshye, nge ndafata haremere. Reka nkubwire kuba utararwara diyare n'urugo rwawe rwose nuko data yafasha haremere. Reka mvugaga kanzu ndakosheje kuko mvuze gutyo, none siri akawungu rya ibihiye. Oya none samakare aturu wasateka akawunga. Amakara aturuwasa uyateka kawunga, uyateka imboga, ushusha amazi y'umwana, ubwo nuko nugukoza. Tagahisha kawunga ni data ufata haleme, ahubwo dufatira haremere. Kuba urugo rwawe rutarasenyuka nuko data aba yafasha agize gute. Kuba umugabo akikwita sheri ubundi yaza akavuga ngo suza wabigira ute, nuko data bafashe yagize gute. Tumukomera amashyi tumubwira dufatire aharemereye, fatire aharemereye. Nubona umwana wawe ejo bundi bazataha, senga Imana gufatira aharemereye, naho yacoma ari mu nzira ari kuza. Kavuga ati ndarangije icya leta ndakirangije tu. Adufatira babyeyi, Imana idufatira haremereye ku bana bacu. Yakuryana icyuma ukemera da. Wabigira ute? Data afata hageze gute? Babyeyi data dufatira haremereye. Mwana wawe yakuryana icyuma. Kanyomera ba TV ngiye kurya icyuma mana. Nabo mujya mwumva ababyeyi bari kurira se. Ntacyo babuze. Data dufatira haremere.
data dufatira hagize gute aharemereye inshuti zanjye turuhura dufatira haremereye kagasura nuko yadufatiye haremereye byasenye urw'abandi nawe byarugezemo data yafasha haremereye ibyirukanye abandi ku kazi nawe byakugezeho ariko data fata hagize gute aharemereye subiza amaso inyuma wikangwa niyiguma mu mujyi ahubwo pfuka mahamagariyera ni igihe cyo gusenga na cyagihe muri guma mu rugo data yafasha hagize gute aharemereye wikwibazaho byaca wikwibaza uko byagenda weho pfuka mausenge usenge guma mu rugo ya mbere twari turi mu rugo na madamu dukanuye tanu dufuka tw'umucara abandi uzi gukodesha mu gipangu kirimo imiryango bahawe ukanu barahashe mwana genda kanura ariko imana ifata haremereye kandi njama zenzi zanjye zanyabugaga imbabo zihita ziza nazo bana batatu baraje nimugoroba barambwira ngo paste turaje mugiye hese none se kabandi batashe twe turajye niweho tuze ndababwira ngo namwe mwinjire ariko data yafasha haremereye ndagira ngo nguhumurize ahubwo tera ivugire gute usenge tera ivi usenge shuti z'Imana tera ivugira gute usenga turi abagabo bahamya ko mu gusenga havamo ibindi bintu muri ubu busabane wa terese data wa twese havamo ibindi bintu utamenya utabona ishusho yabyo utanasobanura inzira yabyo weho gusubona bizi ukabati Imana n'ibi byari birimo Imana n'ibi byari birimo Imana n'ibi byari birimo Imana burya n'ibi mu isengesho byari burya mana cyagihe senga nagira ngo niwumvishe burya n'ibi byari birimo Imana ishimwe Imana nishimwe Imana nishimwe ndihuta sengesho mu yandi magambo reka noneho ndi hamaguru rigende sengesho turari tumara ikagenda ariko haleluya isengesha umuntu ari abari hano karituma rigafatiraho rigatibika kibuno mpamaguru tumye nibuka yabivuze abitorero ngo bagire umwete wo gusengera nde Petero wundi harya habaye ikiganiro harya habaye ikiganiro muri iriya nzu aho bari bari baravuga ati umuyobozi wacu yaba mufunze Herode amushyize mu nzu y'imbohe ndagira ngo nkwibutse bari ku mudamu ubyara mari kuri awanditse muri bibira muri buri butumwa kuri cyana na Mateo bari kuri uwo mubyeyi witwa mama Mariko niho basengeraga kwa mama Mariko kandi yari umubosi na Yesu niwo yabohereje yaravuga ati mu Yerusalemu kwa ntuze kwa mama Mariko ufite na etaje maze akagira n'umukozi ufite akantu gurupe zose zisengera iwawe z'amasengesho kuko ufite akantu none kuba muri gurupe nyinshi ari yari bwa gusabe kuza gusengera iwawe yihikize naye kandi ntukirenganye na Yesu yabohereje kwa ntuze kwa mama Mariko kuko yarazi ko niba yarangiza bamaze kuzura umwuka wera n'imbaraga zo guhanura z'umwuka wera ariko bazagaruka mubiri basange bashonje mama Marika ahita bakubitira igikoma na kawunga n'umutanzania iyo hari na mayonezi bibayi ni ukuguru kw'inkoko barahanura nta na gahunda aba ikiganiro areba natanele ati natanele we
Wewe Yesu yabonye ukiri munsi y'igiti watetse igikoma byibuze ugashyira apotre wacu Petero ko bamushyize mu nzu y'imbwa na Tanayeli atiravenyedi nijyane bari guhiga bavuga Yesu arahindukira araba Yohana Yohana we ko mwebwe mwabanaga muroba wasimbutse ukamugemurira ukamushyira iyi mvange aravuga ati tonde ntiwibuke icyo Yesu yamvuzeho ko njye nzitwa n'urw'ikirago none nijye muri nawe barakwebye areba Mariya Magdalena wabanaga nawe iminsi yose Yesu yari yarakuyemo abadayimoni aramubwira ati wagiye byibuze ukamushyira ijambo rivuga ngo hahirwa abapfu bapfira mu mwami ati tone menye ko abadamu hari icyo yatuvuzeho Imana turi Kadeshi y'i Baruneya none nijyana abagabo nabo babacaki ngigihe babuze icyo bakora umwe hagati muri bazamura urutoki aravuga ngo aho ngaho telemusi itagera aho ngaho imvange itagera aho ngo hatabona n'ujya kumuhumuriza hari icyo ntekereje mureke dupfukame dusenge bene data muri ibi bihe bikomeye mureke dupfukame tugire gute dusenge Tupfukame dusenge mu yandi magambo isengesho bararituma baravuga ngo teremusi ntiyagiye ariko dutumye isengesho ariko haleluya oya mureke tuze gusenga tuyatume uzi ko umuntu yarituma rikagera kwa nyakora umutarakizwa ariko haleluya uzi ko umuntu yarituma rigasanga abana bacu ku mashuri uzi ko umuntu yarituma rigasanga umugabo wawe ahanari kamushyira kuri gahunda kumva tasha kubwira ngo ndebereye kagakoti ku cyumweru nzajya gusenga kagira ngo aracitswe ariko munanye muratuze kuyatuma turayatuma tujye no mu rwego rwo kuyatuma muri garderobe nani yuzi nani yugira muri mari niyo watahanye arashaje gumugeze ukora turatuma tujyana muri yakari tutsindagiramo imyenda ariko haleluya turayatuma amasengesho agere no mu isafuriya abandi bakaranga inyama inkoko nunayiheruka numbaza aho byaca ariko turayatuma abafatanyije nanjye turayatuma iki ni igihe cyo kuyatuma amasengesho tugiye kuyatuma Esther abwira Moridekayi ngo nubwo ntagira icyo ahora hari icyo ntekereje ni igihe cyo kutabonana n'umwami ariko mureke dusenga yitatu dutuma iki isengesho mu ijoro rimwe batuma isengesho Hamani n'umugore bashinga igiti umwami nawe abura iki ibitotsi ibyo byose byabaye mu ijoro rimwe munyemere dutuma amasengesho ku byacu tuyatume buni igihe igira hino mushumba igira hino dutuma amasengesho igi ni iki iki ni igihe cyo kwirwanaho buri muntu isengesho akarituma gihe nzagarukira nzakomereza muri ruriya rwandiko mbabwire gusenga kumukiranutse mbabwire kugira ngo isengesho ryumvwe impamvu ryo kumva kuko abasenga ni benshi namwe muri hano muri benshi none n'indi uri bwumve se nese nta muririmbyi muzi wo mu gitabo ndetse warimye ngo ndetse n'umwana mutuzi gusenga Imana ntago azagira ubwoba ngo isengesho riratumbagira ngo rikajya imbere y'Imana rikagira gute akomanga kurugi niba arimo gukomanga arimo kubaza ngo ninde ukomanga ni kanaka subirayo ninde ukomanga ni kanaka kariburata ni iki cyatuma rero uhabwa karibu muvuge ngo ni hatari ariko muhumure uyu munsi kuko byakaze umubumbe twese watubanye umubumbe ni umunsi wo kubwirwa ngo bana banje muhumure ni umwanya wo kurituma Imana ishimwe ku uyu wa gatatu wa mbere utangira ibi bihe twinjiyemo waje irwanaho urituma urigeze igihe bizarangirira wewe utazi Imana izicira inzira ku buzima bwawe mu izina rya Yesu amen karibu gusa
Mwami Imana zamura ikiganza cyawe. Mwuka w'Imana kwigisha gusenga nka Esteri.